Hanyuma tuvuye ngo reka duhite twerekeza mu mupira w'amaguru ku bagabo noneho dore ko tuvuye ku bari n'abategarugori mu bagabo bakinaga irushanwa ry'ubutwari rihuza ama equipe ane yitwaye neza equipe Rayon Sport nyuma yuko yakuyemo akarenge hanyuma icyabaye nuko Kiyovu Sport yaje guhita yiyambazwa irushanwa Kiyovu Sport iza guhita yitabira byagombaga kuba ngombwa ko Kiyovu Sport ibuze gukina byabaye ngombwa ko Kiyovu Sport ikina na equipe ya Police saa 12 mu gihe ku isaha 9 equipe ya APR yari akira ikipe ya Mukura Victor Sport uyu mukino warangiye ikipe y'ingabo z'igihugu zitwaye neza cyane cyane barusha ikipe ya Mukura ijana ku ijana bayitsinze ibitego bitatu kuri kimwe n'ibisore n'ibitego byatsinzwe n'abasore baba barimo umusore bita Byiringiro Rage waruje yishyura igitego cy'umusore bita Ntwari Evode yaratsinze nyuma yuko arasize mutsinzi Ange umupira utereka Deze Mpoto ujya mu izamu benshi bari bari kuri stade batikarabaye ariko nyuma y'iminota mike cyane uwo bita Byiringiro Rage yaje kurekura umukwaju ukomeye cyane igitego cya mbere kibakironyeye ku ruhande rwa ekipe ya APR ekipe ingabo z'igihugu birumvikana akomeje kwataka ishaka kuburyo abone ibindi bitego kuri passe nziza y'umusore bita Isco umwe mu bameneri de Jeveza cyangwa se umwe mu bapaseri beza dufite hano mu Rwanda wabyemera utabyemera kuko nagerageje gukora research ndanareba mbaza n'abakinnyi bose muri rusange bano mu Rwanda bakubwira ko umwe mu basore bazi gutanga assist mu Rwanda ari umusore bita Manishimwe Jaberi bakunda kwita ngo ni Jabosi cyangwa se Isco bitewe no kubishaka yaje gutanga passe nziza cyane ku musore bita Dani Usengimana ku mutwe nawe ntago yaje kuzuyaza ahita aterekamo igitego cyiza cyane hanyuma igitego cya gatatu cya equipe APR cyaje gutsinwa n'umusore bita Shuti Inosa uyu musore ari ku icyo bita umukwaju umuzamu bita bikora imana twaraganiye nyuma y'umupira arambwira ati nta baro nimwe nari gufata Simba beki tizira baro ati pe iriya ni imikwaju bita bikore ku buryo abasore bamaze kwiyongera cyangwa se bakora umwitozo kundi ku mwitozo umunsi kundi gusa kimwe cyo nabonye muri mukino Yvonne ikipe ya APR yarushije Mukura ijana ku ijana nta hantu toke nta ngingo nimwe ushobora kuri rovuga ngo Mukura ari gutsinda ngo Mukura bimeze donc Mukura wabonaga ari nk'abantu bikoreye imifuka wabonaga ari abantu baremereye wena nguvuge ngo hari uburyo bagenaga bakereya kare ni igitego cya Ivode cyokora bari bafite umwataka muremure w'umupointeri hari umukwaje arekuye Omar akora save ikomeye cyane no muri mita kabiri nabwo bagerageje kugera imbere zamu bagateramo ariko wabonaga ku kijyanye no gutambaza ikipe ya APR iri hejuru cyane ikipe y'ingabo z'igihugu bari hejuru urabibona ko bari hejuru cyane ikipe ya Mukura byari bigoye ko wavuga ko hari ingenge irengera Mukura kugira ngo bashe gutsinda uyu mukino ariko ku munsi w'ejo tuzagaruka ku bukene burimo buragenda buvuza ubuhuha mu makipe hano mu Rwanda hanyuma icyo wamenya cyo uko umukino waje kurangira ikipe y'ingabo z'igihugu bitwaye neza rwose batsinda ibitego bitatu kuri kimwe kandi banakonveka undi mukino waje gukurikira wahuje ekipe ya polisi na ekipe ya Kiyovu Sport birumvikana ekipe ya polisi yinjiye mu mukino neza ku gitego cyatsinzwe n'umusore bita Eric Ngendahimana mu minota ya mbere match igitangira rwose yarateretsemo igitego kuri passe y'umusore bita Mpozembizi Mohamed hanyuma icyaje kuba nuko ekipe ya polisi yakomeje kwataka kuri assist y'umusore bita Nsabimana Aimable waranshije umupira imbere hanyuma uwo bita yabivuze uzasiga abamyugariro ba ekipe ya Kiyovu Sport aterekamo igitego cya kabiri Kiyovu Sport guhera kuri iyo minotaje gucurika ikibuga iza kwataka ekipe ya polisi irataka ku buryo bushoboka cyane abasore nka ba Almer abasore batandukanye nyuma yuko ekipe ya Kiyovu Sport bakoze remplacement iri tactique nziza cyane bazana umusore wabo bita Rutsiro bakuramo mediateur bita Sare bagabanya abarecuperateur bongera abantu bataka baza kudomera ekipe ya polisi baje no kubigeraho baza guterekamo igitego kimwe turakinjiramo abonye ko hari ikintu cyahindutse cyane ya igitego kimwe cyaje kubatsindirwa n'umusore wabo ni Robert Saba voilà yaje guterekamo igitego cyiza cyane nyuma yuko hari yabaye pauvre marquage ekipe ya polisi yaje kurya ne karito mutuku ku musore bita Nsabimana Aimable utazakina umukino bazakina ku munsi w'ejo na ekipe y'ingabo z'igihugu n'umukino uzaba saa 12 mu gihe hazaba hanjije umukino wahuje kizahuze Kiyovu Sport na ekipe ya Mukura Victory Sport ibijyanye na reaction y'abatoza abakinnyi ibyo manzi cyera dutangarije turaza kubiga kaho kwisayine muri tennis sport turaza kugenda tubigarukaho akaba ari byo ngibyo muri iryo rushanwa gusa tugiye kureba hanini urabona ko ni irushanwa ryiza ubwitabire Yvonne ntago ari bukeye ubwitabire burahari urabona ko abantu bagerageje kwitabira dushimira cyane abantu bose bitabiriye bakunze ba ekipe y'ingabo z'igihugu abakunze ba ekipe ya Kiyovu Sport abakunze ba ekipe ya polisi abakunze ba ekipe ya Mukura ndetse n'abakunze ba ekipe ya Rayon Sport rwose hari abo twabonye bari bahari abakunze ba ekipe ya Etenseri ndetse abasportif muri rusange bari bahari ni no mpamvu ku munsi ejo nubundi dukomeza kubeshishikariza kuri zitabira iyi mikino dore ko iki gikombe gifite icyo kivuze ku banyarwanda twese muri rusange akaba ari ibyo ngibyo umuntu yagaruka kuri iyi mikino hanyuma tugenda tuyisoza kuri mikino Yvonne ntago iyi miraba gusa mu ma ekipe ya
yo mu kiciro cya mbere yabagabo ndetse n'abagore gusa turajya no kurundi rwego birumvikana tuvuye mu basivili sibyo ra mu basivili ra hari cyo bitwaye tuvuze ko ari mu basivili noneho ningabo z'igihugu zacu cyangwa singabo zacu nazo zirimo ziragenda zikina nabo barimo barahatanira iki gikombe n'ubundi icyo barimo kugenda abakinira bashaka uburyo ku itariki ya 31 bazakina finali bo y'iki gikombe cy'ubutwari ariko ibiyembo nabo bazabihererwa icyarimwe nabandi imikino yagiye iba itandukanye ni mikino yagiye iba itandukanye reka ndebe agiye haba imikino itandukanye ndabona ntayo baduhaye ariko icyo baduhaye urutonde nuko bazagenda bahura mu mikino icyo wamenye nuko mu itsinda rya mbere iyo bita Republican Guard yazamutse na manota 29 izamukana na General Headquarter ifite amanota 22 yanganyaga niyo bita First Division ariko Headquarter irarusha ekipe ya First Division igitego kimwe ku buso igitego kimwe gitumye bazamuka ari abakabiri hanyuma iyo bita 3D Division izamutse ari ya mbere mu itsinda rya kabiri na 32 ikurikirwa na Artel Division ifite 27 akaba ari ma ekipe agomba gukina kimwe cya kabiri iki kimwe cya kabiri Republican Guard na manota 29 kimwe cya kabiri ndabona nta matariki bashyizeho ariko icyo wamenya nuko byamaze gusobanuka ekipe ya Republican Guard ya mbere mu itsinda A izahura niyo bita Artel Division yo mu itsinda rya kabiri yabaye ya kabiri hanyuma mu itsinda rya kabiri yabaye ya mbere bayita 3D Division izakina niyo bita General Headquarter yabaye ya kabiri mu itsinda rya mbere akabaro kongoko bihagaze kuri iyo mikino ihuza ingabo zacu akaba ari ibyo ngibyo umuntu yagarukaho kuri iyo mikino itandukanye ku munsi wejo tuzagenda atubigarukaho ndetse no muri Ten Sport turagenda tubigarukaho hanyuma tugenda dusoza n'ubundi amakuru yo mu ndayisi nabuzo ari umuntu ugeze ubona ivuga kubwira umuntu uri indege wari we hari abagiye bagira abo bavuga bagerageze twumve hari wavuze ko ari Mugisha Gilbert ngo uri indege Mugisha Gilbert wa Rayon Sport Mugisha Gilbert wa Rayon Sport baramubeshyera arahari rwose undi yavuze ngo umukinyi uri indege ni Umborenga wa Peri Umborenga arahari rwose unati nitwa Etienne umukinyi uri indege ni Imana Ishimwe Jaber agiye ku mugabane w'i Burayi Jabos arahari rwose ati mwaramutse Etienne umukinyi werekeje hanze ni Chabarara wo muri Bugesera werekeje mu Bushinwa ishwi Chabarara arahari rwose undati ni Sugira wagiye muri Morocco Ernest Sugira arahari rwose ndabuze ngo ni Kwizera Piero Kwizera Pierre ari Burundi rwose nta ndege yigeze yurira. Ndabona unyanikira ngo ni kimenye kimenye arahari rwose ntawe yagiye. Biragaragara ko byanze ivo. Ndi nawe yavuze ngo ni Chabarara ishwi. Chebe wa Chebe arahari reka twihute cyane ubwo ni ubudasabwa amakuru yo mu ndayisi nibyo twababwiye turahera ku makuru yoroshye tuze gusoreza kuri uwo muntu icyo wamenya nuko uwo bita Wonyanja ngira ngo uyu nguyu ni Wonyanja Emmanuel umwe mu bamediateri ba ekipe ya Kiyovu Sport mu Nyakenya ngira ngo abantu baramwibuka ubwo tayari twageze amakuru yo mu ndayisi mwabyumvishije uyu mugabo bita Wonyanja yageze hano mu Rwanda kuwa gatanu kumvikana na ekipe ya Kiyovu Sport kugira ngo ayikinire cyangwa se bamuhere irizi leta icyabaye nuko atumvikanye na ekipe ya Kiyovu Sport kuwa gatandatu yafashe indege ya saa 10 yerekeza mu gihugu cya Kenya nyuma yuko atumvikanye na ekipe ya Kiyovu Sport ndetse ageze no kuri federasiyo baramubwira ngo igendere kubera ko ku ruhande rwa ekipe ya Kiyovu Sport tuzababwira baguhera irizi leta ni nacyo gihari uyu Wonyanja biragoranye ko azongera gukina ekipe ya Kiyovu Sport ubarabarizwa mu gihugu cya Kenya dore ko yahagurutse kuwa gatandatu bivuga ngo ashobora kuba yagezeyo nk'uyu munsi kubera ko ari amasaha 28 cyangwa yagezeye ejo nimugoroba amasaha 28 birumvikana hanyuma ikindi Iranzi Jean Claude n'uwo bita nta muhanga tuma United bakomejerezwa muri ekipe ya Sohag FC mu gihugu cya Misiri icyo wamenye nuko abo basore bidahindutse kuri wa kabiri baraza gusinya amasezerano cyangwa se baze kuza kwangirwa gusinya amasezerano dore ko igeragezwa ryabo ryagenze neza bigeze kuri 80% nkuko tubikesha abayobozi b'aya makipe y'abakuru ruhande rwa Kiyovu Sport rwa East Kigali no ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sport gusa ekipe ya Sohage irimo irashaka kubatira kugira ngo itange agafaranga gakeya cyane ariko ibiganiro birakomeje ku munsi wejo tuzabimenya ikindi dushobora kumenya ku munsi wejo
ni kese umusore bita Michael Sarpong ese bigeze he igeragezwa rye ryagenze gute cyane cyane ko umusore na warimo kwibazwaho cyane hanyuma ikintu wamenye no ko bita Kwizera Pierre cyangwa se Piero arabarizwa mu gihugu cy'u Burundi n'ubundi nawe arimo gustragoringa ashaka uburyo yava mu gihugu cy'u Burundi ajya hanze tugenda tugera ku musozo umuntu nababwiye warafashe indege ndababwira indege yerekeje kuwe mugabane yerekeje nimuze guhindura urushinge dore ngiye kubiva imuzingo ndashaka kubanza kubaha detail uko byagenze byari bigoranye uko ari umuntu ushaka kubimenya ni nayo mpamvu buryo ari ubudasa bw'amakuru yo mu ndayisi bamwita nde uyu mugabo yafashe indege yerekeza mu gihugu cy'u Burundi kuwa gatanu saa 10 bamwita Nshuti na Magara Ismail Kodo umutoza wungirije wa ekipe ya AS Kigali wa gatatu uyu mutoza icyo wamenya yageze mu gihugu cy'u Burundi ku saa 10 zo kuri uyu wa gatanu acumbika muri hoteli bita Le Printer hanyuma uyu mugabo akaba yarayafashe rutema ikirere kuri iki cyumweru ku saa 2 z'ijoro n'iminota 45 yafashe indege bita Ngoni Seine Bruxelles uyu mugabo akaba yarekeje mu gihugu cya Canada kubayo ntago yagiye kwiga coaching Nshuti na Magara Ismail Kodo wakinnye muri ekipe nka APR akina mu ma ekipe nka AS Kigali akina mu ma ekipe nka Kiyovu Sport akina muri ekipe ya Etincelles uyu mugabo akaba yafashe rutema ikirere mu buryo bw'ibanga Ivona usibye umuryango ubizi nta wundi muntu ubizi na AS Kigali aya makuru tuvuze bayumviyano kuri Radio 10 nukuvuga ngo Nshuti na Magara Ismail Kodo ibyo kongera kumubona mu mupira w'amaguru hano mu Rwagasabo abantu ntago bazapfa kongera kubona umuntu bita Nshuti na Magara Ismail Kodo impamvu yagiye n'ibindi bitandukanye ntago ari ngombwa kubera ko nibigiye ku gitike biri private gusa icyo wamenya cyo nuko Nshuti na Magara Ismail Kodo n'abayobozi ba Kigali babimenye just now tubivuze nabo ntago bari babizi usibye umuryango we bari babizi ariko umugabo akaba amaze gufata rutema ikirere fact turazifite n'amafoto tuba tubifite n'itike byose yarayerurira rutema ikirere yagiye kuba mu gihugu cya Canada kubayo nk'umuntu ubwo nagera kiga sava ariko natiga mumenye ko ku makuru dufite fact ijana ku ijana Nshuti na Magara Ismail Kodo yuriye mu gihugu cy'u Burundi ibyangombwa bimwerekeza n'ibindi bitandukanye byose yabiboneye mu gihugu cya Tanzania kuwa gatanu yaraye mu gihugu cy'u Burundi yaraye yindi ndege ya 2:45 Ivona twigendere dusigira umwanya nde papa kibizo irwarize ubwo twe tuzagaruka ku munsi wejo ayo munda yise tutabahaye yandi tuzagaruka ariko kintu tutavuze yego muvugize abafana na PRFC APRFC amaze kumuhagarika Emil Karinda kubyabaye cyangwa se kubwa magambo yakoresheje atari meza ikintu kiza cyane ku Rwanda rwa equipe ya APR coup de chapeau bravo cyane kuberako biba byiza cyane gufatirana ibintu bikiri bibisi kugira ngo mubashe kuba mwabigarure hafi ubwo dushimira abantu bose batandukanye twabanye turabakunda kandi tubahoza ku mutima mukomeza kunogerwa na gahunda za Radio 10